Amahoro y'Imana abe kuri mwebwe mukurikiye Shania TV show. Mbifurize kugira amahoro n'urukundo n'amafaranga mutayabuze kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza muri iyi minsi yacu murabona ko ibihe bito bikomeje kugorana ku mpande zombi. Abari mu Rwanda bakomeza kubihanganisha ku kibazo cy'ibiciro dufite biri hejuru. Kuko Imana niyo yaturemye kandi izatugenera byose hari uko iri kubigenza. Abari muri diaspora nabo mbifurije amahoro ya Kristo akomeza abe kuri mwebwe kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza. Igihugu cyose mbifurije urukundo, kugira urukundo kandi tugira ubumuntu kweri. Iby'agaciro ni umugisha ukomeye cyane ngewe ndamutse nje kuri kamera za Shania TV show. Shania TV show tukaganira mukamenya amakuru ku bibazo mbega ni menshi cyane aho nazindukiye narakarakabiri nabyukiyemo nushakisha iyo binkundiye nkavuga kanya tukaganira numva ari ibintu binyubatse cyane. Benshi murabizi ko duherukanye nari ndi mu gutembera na madamu mukoresheje siporo ni iki ubungubu mukumva yaramasiga nyinshi cyane siporo nayimukoresha nk'uko bikwiye kugira ngo si tariki yo kubyara ibintu bizabe hari ukuntu byoroshyemo ababyeyi turuganira bo barabyumva cyane kundusha hari abafite inararibonye ariko nabyita ariko niko byitwa mu Kinyarwanda kandi nawe nakora ikosa mwankosora. Kuri uyu munsi rero nifuje kuganira namwe. Abenshi bafite amatsiko muzabyara ryari, muzayirute amatariki yanyu ko tutayamenya, ariko kubyara ku itariki tuba twarahawe na muganga dukurikije igihe tuba twaramubwiriye dutekereza ndaragiriyemo ni tariki 28 z'ukwa cumi. Iyi niyo tariki muganga ubwo yaduhaye. Ni itariki ibishobora kujya imbere cyangwa se ikajya inyuma bitewe n'uko Imana iba yararemye. Ibyo rero nta muntu ujya ubitindaho, benshi turabizi neza ko icyo gihe nyine tuba tugifata nk'igihe cy'agateganyo ariko ntago aba ari igihe kiri perimane kamemo. Muganga nyine nawe ni umuntu nk'uko natwe nyine ubwite tuba twarabikoze ntabwo tuba tuzi igihe neza ntabwo twabitindaho. Gusa icy'ingenzi gihari ni uko dutegereje umwana kandi tumufitiye amatsiko. Benshi baranamutegereje kundenza hari kandi nanjye urwanya ndi papa we. Okay, ni byiza cyane kandi kugira urukundo kuko buriya kubyara ni umugisha. Hari abenshi bashobora kwibaza ariko Marite gutufata ugatera inda kandi uzi ko nta bushobozi. Ntabwo kubyara ari ubushobozi kamemo, kubyara ni umugisha kuko hari abantu bafite ubushobozi rega usanga bashatse umwana bakamubura. Ariko ibyo ntabwo ari ibintu byo kwirata, ahubwo dushimira Imana yonyine ibigena kubwo ibitekerezo ati uyu nguyu niwe urwunguko rwawe uzungukira kuri uyu nguyu cyangwa se bizagenda gute na gute. Icy'ingenzi rero gihari ni ukuza mugasenga cyane, gasenga cyane tukiyambaza Imana kugira ngo ubw'ejo bundi ndabona habura nk'iminsi mike cyane, habura iminsi mike cyane ukurikije n'iminsi umuntu aba amaze kugira ngo ubw'ejo bundi tuzaba tugeze kwa muganga Imana izaba iri kumwe natwe ibintu bigende neza. Nta magambo menshi mfite yo kubabwira rero muri iki gitondo kubari kugira ngo tuganire mumenye n'amakuru aho ageze mu kiganiro cy'ubutaha. Gusa icyo mbemereye ni uko ngomba kuba ndi kumwe na madamu kugira tubavugishe. Nzagerageza bikorwe mbere y'uko tujya kwa muganga tugirane ikiganiro gitoya gishoboka kandi akaba ari gatoya, nanjye mba ndi mu guhigahiga nshakisha uturaka nyine hirya no hino kuko nk'abantu bakuru bo murabizi neza kubyara icyo bisaba, murabizi ibikoresho by'ingenzi byose biba bikenewe. Umuntu aba ari kugenda ashakisha kamwe ku kandi urumva ni ibintu biba bitoroshye, ntabwo biba byoroshye pe. Ariko Imana niyo nkuru kandi izagenda ibigenza neza. Ntago wakwiheba kandi ugifite umwuka wo guhumeka. Ibi byose rero twavuga ko tubikesha Imana ya rurema. Rurema niyo iba yaragiye ibigena kandi ibintu birushaho kugenda bigenda neza. Mboneraho gushimira cyane abari mu ntara ya diaspora, inshuti za kadasohoka pe, mu
kunkumurira inshuti z'akadasohoka umva mana yanjye sinzi uko nabivuga kubera ko buriya ukwihanganisha umuntu mugenda murushaho kutwereka ugahamagara umuntu ukamubwira sorry ibintu bintu bibaho kwihangana ikimenyenzi ni ugutuza kandi ugasenga imana ni ibintu binyubaka cyane cyane pe cyane ndabyishimira nk'abatindiye rero nabarambira nkakomeze mbifurize weekend nziza ku bari muri weekend bifurize gukomeza kugira urukundo n'amahoro yo mu mutima kuko nibyo bintu bya mbere byubaka biranafasha kandi bifuriza no kugira ukwihangana kwihangana ku bafite ibibazo abafite uburwayi abafite ikibazo cy'ubukene duhuriyeho twese muri rusange ni ugukomeza kubasaba kubasabira umugisha ku mana mukarushaho kwihangana kuko kwihangana bitera kunesha ni ijambo nkunda cyane rikunda kumfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi horo rero y'imana ari kuri mwebwe nakagaruka buriya nawe mu kiganiro cy'ubutaha nabazaniye na madamu mukakomeza kugenda murushaho gusobanukirwa ubuzima bwa buri munsi bwa buri munsi naringiye ntabamaze amatsiko ho gatoya ku kibazo mfitanye na mabukwe tariki ni kuri 20 ngomba kuba narangizanyije nawe ariko ndahamya neza amafaranga asigayemo ni 30,000 nzaba namaze kuyishyura kandi Imana izabimfashamo namwe inshuti zanjye mukomeza kumba hafi ibintu bizagenda birushaho kugenda neza 30,000 nibyo ngomba kuba namaze gutanga ku itariki 20 z'uko kwezi ikibazo cy'ideni kigashiramo nakomeza ubuzima bwanjye busanzwe kandi ndahamya neza ko nzabanesheje umwanzi pe nzabanesheje umwanzi ku buryo bw'agaciro nkomeza mbifuriza urukundo kugira urukundo kugira ukwihangana kwihangana ibyo bitera kunesha nkomeze mugire ibihe byiza ndabakunda cyane ifamiye Marte ikomeje kubifuriza amahoro ya Kristo mu kiganiro cy'ubutaha bye bye.